Igihe ci amateraniro ku munsi w'izuka cyageze, nibaiza kubabona. Nizeye ko murakira imigisha menshi. Uyu munsi ni umwe mu minsi ishimishije mu mateka y'ubutumwa bwiza bwacu. Nubwo iminsi mikuru yose ibirimo umunezero, cyane cyane umunsi w'izuka ni uw'agaciro kuko Kristo yagaragaje imbaraga ze azuka mu bapfuye kandi abanaho imbaraga z'urupfu n'umwijima. 사망과 또 어둠의 그 권세를 온전히 또 깨뜨리시는 그러한 권능을 또 보여주신 또 귀한 절기이기 때문에 이 부활절은 참으로 소중한 어떤 절기라고 볼 수 있겠습니다. yazutse mu bapfuye maze mu minsi 40 abonekera abigishwa be kugira ngo yerekane ko yazutse. 40여일 동안 많은 또 제자들에게 당신의 살아나셨다는 사실을 친히 또 나타내시고 또 증거해 보여주시고 nyuma y'iminsi 40 yazamuwe mu ijuru atuyobora ku kwizihiza umunsi wo kuzamuka, sibyo? 성천일을 맞이하게 되지 않습니까? Dushobora kuvuga ko umunsi w'izuka ari intangiriro y'ububyutse bw'itorero rya mbere binyuze kuri Pentekote igihe umwuka wera w'imvura ya mbere wasukwaga. 부흥의 역사에 바로 출발점이라고 봐도 또 과언이 아닌 그런 또 귀중한 절기가 오늘 또 이 부활절이라고 볼 수 있겠습니다. mbere yaho abantu batekerezaga bati iyo umuntu apfuye ibintu byose biba birangiye. Rero bizeraga ko ubugingo burangira nyuma y'urupfu. Ariko binyuze ku muzuko wa Kristo ubutumwa bwihariye bugira buti niyo twapfa dushobora kongera kubaho bwakwirakwiriye ku bantu benshi. 이런 이제 특별한 메시지가 전파되기 시작했습니다. kubera iyo mpamvu nubwo abami b'Abaroma babatotezaga, umuzuko wagize uruhare rukomeye mu guhamya ko Yesu ari Kristo. 당당히 또 증거하는 데 있어서 큰 역할을 했던 그러한 wateye imbaraga imitima y'abera bose bo mu itorero rya mbere maze uba ishingiro ryo kwizera kwabo. 살아 움직일 수 있었던 믿음의 그 바탕이 바로 또 이 부활이라는 굉장히 중요한 이 내용이 되겠습니다. Nkuko byanditswe muri Bibiliya, igihe Kristo azaza ku isi ku munsi w'imperuka, abapfuye muri Kristo bazazukira ubugingo, ari bo muzuko w'abakiranutsi. Mu gihe abazaba bakiriho bazahindurwa kugira ngo basanganire umwami mu kirere kandi bazabana n'umwami iteka ryose. 공중에서 주를 영접하고 또 항상 주와 함께 거하게 되는 이런 이제 은혜로운 우리의 그 미래가 펼쳐지게 될 것이다. 이렇게 또 성경에는 기록되어 있습니다. 그래서 kubw'ibyo kugira ibiringiro by'umuzuko ni by'ingenzi. 참으로 중요합니다. 이 땅의 모든 삶이 끝난다고 kuba gusa ubuzima bwose bwo kuri iyi si burangira ntibisobanura ko ari iherezo. 그날 이후에 오게 될 그 kubw'ibyo uyu munsi twiteguye isi ihebuje izaza nyuma y'uwo munsi. 삶을 위해서 오늘 또 준비하고 또 예비하고 이렇게 해서 잠시 있다 없어지는 이 땅에 Bibiliya itwigisha ko ubuzima bwacu bwo muri iyi si niburangira, ubuzima nyakuri bwo ubwami bwo mu ijuru buzazaho, sibyo? 천국의 그 생애가 펼쳐지게 된다고 성경은 알려주고 있지 않습니까? muri iyi si nimucyo dukusanyirize imigisha yo mu mwuka tukiri hano ku isi kugira ngo hatagira n'umwe muri twe bicuza kuri uwo munsi. 천국을 위해서 영적인 그러한 축복들을 이 땅에서 많이 쌓을 수 있는 여러분과 제가 꼭 되셔야 되겠습니다. 이제 nitwinjira mu ijuru ntituzaba tugifite amahirwe. 더 이상은 없지 않습니까? 이 땅에 있을 동안에 ibintu byose bemerezwa kuri iyi si sibayo. nimucyo rero dusenge dushizeho umwete, tubwirize tubigiranye umwete kandi twige ijambo ry'Imana n'umutima wose. 더 열심히 말씀 상고하고 우리 주위에 있는 nizeye ko dushobora gusobanura neza icyo umuzuko usobanura ku bantu bose badukikije. 올바르게 또 전해줄 수 있는 여러분과 제가 꼭 되었으면 좋겠습니다. uyu munsi reka tujye mu gitabo cy'Abaroma. Abaroma igice cya mbere umurongo wa 20. reka turebe Abaroma igice cya mbere umurongo wa 20.
창세로부터 Kuko ibitaboneka byayo ari byo bubasha bwayo buhoraho n'ubumana bwayo bigaragara neza uhereye ku kuremwa kw'isi bigaragazwa n'ibyo yaremye kugira ngo batagira icyo kwireguza. 분명히 보여 알게 되나니 그러므로 저희가 핑계치 못할지니라 하고 했습니다. 하나님께서는 Imana ivuga ko mu byaremwe byose harimo imbaraga zayo zitekana ubushobozi bwayo buhoraho. 그 신성을 전부 Mu yandi magambo, 감추고 이렇게 dushobora kubona ubushake bw'Imana mu byaremwe byayo. 우리가 하나님의 어떤 그 신성과 그 능력을 분명히 알기 Ku 위해서 bw'ibyo, kugira ngo dusobanukirwe kamere Imana n'imbaraga zayo, dukeneye kwiga ibiremwa byayo. 거룩하시고 위대하신 뜻을 발견해낼 수 있다라고 성경은 그렇게 알려주고 있습니다. Reka turebe muri Yobu igice cya 25 umurongo wa 5. 함께 보겠습니다. Yobu igice cya 25 umurongo wa 5. 하나님의 눈에 Haranditswe ngo dore ndetse no kwezi ntikumurika n'inyenyeri ntabo ziboneye mu maso yayo nkanswe umuntu w'inyo gusa n'umwana w'umuntu w'umunyorogoto. 구덕인 인생이라고 이렇게 표현하고 있습니다. 하나님의 Uyu 눈에 murongo uratwereka 이런 uko 정도 tugaragara mu maso y'Imana. 밖에는 바라볼 수 없는 존재가 우리 사람들이라고 이렇게 표현되어 있는데 본래 Byanditswe muri Bibiliya ko tumeze nk'iminyorogoto. 또 구더기 같은 그런 인생이라고 했는데 이런 가운데서 Ariko 하나님께서는 Imana ntabwo idutererana ahubwo iduhindura mu bwiza bwayo. 영광의 광채의 그 모습으로 전부 변모를 일으켜 주신다고 했습니다. Ibi bizabaho mu gihe cy'izuka no guhinduka. 바로 부활과 변화가 이루어져야 할 마지막 그 순간이라고 볼 수 있는 것이죠. 죽은 자들은 Abapfuye bazazuka kandi abazaba bakiriho bazahindurwa. 부활이 이루어지고 산 자들은 변화가 이루어지는 이제 이것이 이루어지게 되면 벌레인 Ubu 사람 rero 구더기 ntituzaba 인생이 tukiri nk'iminyorogoto ahubwo tuzaba duhindutse abamarayika bambaye imyambaro myiza yo mu ijuru. 찬란한 빛의 옷을 입은 천사들의 그 모습으로 전부 이제 아름답게 변모가 될 수 있다는 것이 Niyo mpamvu tugomba kugira ibiringiro by'umuzuko kugeza ku munsi w'izuka. 부활의 소망을 가져봐야 할 중요한 어떤 이유라고 볼 수 있겠습니다. Reka turebe mu Abakorinto ba mbere igice cya 15. Abakorinto ba mbere igice cya 15 umurongo wa 12. 그리스도께서 죽은 Ariko 자 ubwo 가운데서 abantu babwiriza ibya Kristo yuko yazutse, bamwe muri mwe bavuga bate yuko ntabuzuka. Niba ntabuzuka na Kristo ntarakazuka. 가운데 부활이 없다 하느냐? 만일 죽은 자의 부활이 없으면 그리스도도 다시 살지 못하였으리라. Imana yigishije abera bose b'itorero rya mbere iby'umurimo w'izuka binyuze mu izuka ryayo. Nyamara hari bamwe barwanyije inyigisho z'Imana. 주시고 교훈 주시고 가르침을 주셨건만 개중에 또 하나님의 그 가르침을 또 반박하고 반대하는 어떤 일련의 무리가 있습니다. Niyo mpamvu intuma Pawulo yabisobanuriye Abakorinto muri aya magambo. 이 문제에 대해서 이렇게 지금 설명하고 있습니다. 14절 Umurongo wa 14. 그리스도께서 만일 Kandi niba Kristo atazutse ibyo tubwiriza ni iby'ubusa, no kwizera kwanyu kuba kubaye ukubusa. 또 너희 믿음도 헛것이라고 했습니다. 우리 신앙에 Umuzuko 있어서 uramutse uvuye mu kwizera kwacu, ibibazo bikomeye byavuka mu kwizera kwacu. 우리의 그 믿음에는 큰 어떤 문제가 또 발생이 될 수 있겠죠. Niyo mpamvu Kristo ubwe yazutse mu bapfuye nyuma y'iminsi itatu, kandi yabonekeye abigishwa be 40일 동안 많은 제자들에게 당신의 살아나심을 증명하시고 abagaragariza izuka rye mu minsi 40 알려주셔서 abategeka guhamya ibyo byose i Samariya no kugeza ku mpera z'isi. 증거하는 증인으로서의 사명과 역할을 다 감당하라고 이렇게 일러주셨습니다. Reka tuje ku murongo wa 28. Reka turebe umurongo wa 28. 만물을 저에게 Nuko byose nibamara kumwegurirwa, nibona umwana w'Imana ubwe aziyegurira, iyamweguriye byose kugira ngo Imana ibe byose kuri bose. 이는 하나님이 만유의 주로서 만유 안에 계시려 함이라 하고 있습니다. 자, 그런 Igihe cyiza nk'iki kigomba kuza vuba. 도래돼야 되겠죠. Reka turebe umurongo wa 42. No kuzuka kw'abapfuye niko kuri. Umubiri ubibwa ari uwo kubora ukazazurwa ari uwo kutazabora. 다시 산다라고 했습니다. Nitubiba umubiri w'inyama n'amaraso, Imana izaduha umubiri w'umwuka. 또 신령한 어떤 몸을
다시금 Biblia ivuga ko ibyo ari ukuzuka no 이와 guhinduka. 같은 그 절차가 또 부활이요 변화의 과정이라고 이렇게 성경은 말하고 있는 것입니다. Umurongo wa 43. 욕된 것으로 Ubibwa 심고 ufite igisuzuguriro 영광스러운 것으로 ukazazurwa 다시 ufite 살며 ubwiza. Ubibwa 약한 utagira 것으로 intege 심고 ukazazurwa 강한 ufite 것으로 imbaraga. 다시 살며 Ubibwa ari 이게 umubiri 몸으로 wa kavukire 심고 ukazazurwa 신령한 ari 몸으로 umubiri w'umwuka. 다시 사나니. 자, 부활이라고 하는 이 단어는 다시 산다는 의미를 Ese ijambo 지니고 있지 umuzuko 않습니까? nilisobanura kuzamurwa. 육의 몸으로 심고 신령한 Ubibwa 몸으로 ari umubiri 다시 wa 사는 kavukire ukazazurwa ari 육의 몸이 umubiri 있은즉 w'umwuka. 또한 Niba hariho 신령한 umubiri wa 몸이 kavukire hariho 있느니라 n'uw'umwuka. 하고 있습니다. 예. Nubwo 지금 ubu turi mu 육체의 ishusho y'umubiri, 이 형체를 tuzazuka 갖고는 maze duhinduke. 있습니다만 Kandi Imana 이제 izahindura rwose imyambaro y'umubiri 또 iyihinduremo 변화를 입는 imyambaro 이와 같은 y'abamarayika 것 bo mu 속안에는 ijuru. 이제 더 이상 육체 옷이 아닌 하늘 천사의 그 옷으로 하나님께서 온전히 바꿔주시는 이런 역사를 또 맞이하게 될 것입니다. Nimucyo dutegereze uwo munsi w'ubizani neza b'Imana. 은혜로운 그 영광의 날을 사모할 수 있는 우리 모두가 되어야 되겠죠. Reka dukomeze kwiga ijambo 계속 ry'Imana. 말씀을 살펴보도록 하겠습니다. Reka twongere turebe umurongo wa 44. 육의 몸으로 심고 신령한 몸으로 Ubibwa 다시 ari 사는 umubiri wa kavukire 육의 ukazazurwa 몸이 ari 있은즉 umubiri 또한 w'umwuka. 신령한 Niba 몸이 hariho umubiri wa 있다고요? kavukire hariho niki? 예, n'uw'umwuka. 반드시 있다고 했습니다. 예, 육체의 몸이 Biblia 존재하는 itwigisha 것처럼 ko kuko hariho imibiri ya kavukire, 신령한 몸도 hariho n'imibiri 반드시 y'umwuka. 존재한다라고 우리에게 또 알려주고 계십니다. Reka tujye ku 50절로도 murongo wa 50. Nuko bene data, icyo mvuga ni iki yuko abafite umubiri n'amaraso bisa batabasha kuragwa ubwami bw'Imana. Ntidushobora kwinjira mu bwami bw'Imana dufite uyu mubiri. 그래서 변화가 필요하고 Niyo mpamvu hakenewe 부활이 guhindurwa 필요한 n'umuzuko. 것이죠. 혈과 육은 하나님 나라를 Abafite 유업으로 umubiri 받을 수 n'amaraso 없고 bisa batabasha kuragwa ubwami bw'Imana, kandi ibibora bitabasha kuragwa ibitabora. 유업으로 받지 Dore 못하고 mbamenere ibanga, ntituzasinzira twese, ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato, ndetse mu kanya n'ako guhumbya, ubwo imhanda y'imperuka izavuga. 순식간에 호련히 다 어떻게 된다고요? Umubiri 어떤 wacu uhinduka uwuhe? 몸에서 어떤 몸으로 변합니까? 썩을 이 Tuzahindurwa mu 육체의 몸에서 kanya n'ako guhumbya tuve mu mibiri yacu ibora tugere mu mibiri idapfa, tuve mu mibiri yacu ya icyaha tugere mu mibiri y'umwuka nk'abamarayika. 하늘의 천사의 그 몸으로 우리 모두가 호련히 다 변화한다고 했습니다. 모두가 twese 또 tuzahindurwa. 변화하리니 Umurongo wa 52. 나팔 소리가 나면 Twese tuzahindurwa mu kanya gato. 썩지 Imhanda 않을 izavuga 것으로 koko, 다시 살고 abapfuye bazurwe ubutazongera kubora 그때까지도 natwe. 살아있는 자들은 Niki, 어떠합니까? duhindurwe, kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa. Ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa. Nibo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo, urupfu rumizwe no kunesha. 죽을 것이 죽지 아니함을 입을 때에는 사망이 이김에 삼킨 바 되리라 기록한 말씀이 응할 것이다 고 했습니다. Ibiringiro by'umuzuko ni kimwe mu bintu by'ingenzi cyane twagomba kugira. 중요한 어떤 내용이라고 볼 수 있겠습니다. 이 부활에 대한 그 내용 Igihe data yari kuri iyi si, yigeze kubisobanura mu buryo bworoshe binyuze mu nzira ya rutoteza ihindukamo injereri. 매미 애벌레인 군뱅이가 나중에 그 매미가 되는 어떤 그 과정에 대해서 한번 설명해 주신 적이 있었습니다. 지금 Ndibwira ko 농사들을 abenshi mutari 많이 mubizi. 이렇게 짓지 않기 때문에 잘 모르시는 분들이 많으신데요. 과거 Abari batuye mu 농촌에서 cyaro 사신 bashobora 분들은 kubibagirwa. 좀 기억이 나실 겁니다. Ahantu nk'imirima y'amashu, 배추나 hari 이런 데 ibinyabuzima bike mu 보면 그 butaka. 흙 속에 군뱅이가 있습니다. Izo ni injereri 매미 za 애벌레죠. rutoteza. 이것이 이제 한 Ziguma 60년 munsi 정도 y'ubutaka imyaka iri hagati y'itandatu n'irindwi, 나중에 hanyuma nyuma 흙을 yaho 덮고 zigahinduka 매미로 injereri. 이렇게 변신합니다. 군뱅이로 Iyo 있을 zikiri 때는 rutoteza ziba 보기에 zisa nabi. 너무나도 흉측합니다. 너무나도 참 흉측한 모습을 가지고 있지만 매미가 되어서 Ariko, 하늘을 iyo njereri 휘젓게 ziguruka mu kirere kandi 날아다니게 될 zikaguruka, zirasa neza 너무나도 cyane. 참 멋져 보입니다. 우리가 Data yavuze ko nubwo ubu twambara imibiri ya kavukire, izahindurwa imibiri y'umwuka, kandi nubwo ubu dufite imibiri ipfa, Imana izaduhindura imibiri idapfa. 가지고 있지만 나중에는 죽지 아니할 몸으로 하나님께서 다 호련히 변화시켜 주신다고 했습니다. 예, 죽은 자들이 Ibyo ni nako bizagenda igihe abapfuye bazazuka kandi abakiriho bagahinduka. 살아있는 자들이 변화를 입는 그 과정에도
이와 같은 Baza 역사가 habwa 일어나서 ubugingo buhoraho nimikisha mu bwami bwo 하나님 Imana. 나라에서 세세토록 영생과 복락을 누리게 될 것이다 구했습니다. Bityo rero, 그러니 natidukwiye 이 땅에 kwibanda 우리 gusa ku 육체와 mibiri 같은 yacu yo ku isi. 이런 몸만 존재한다고 여기지 마시고 장차 4차원, 5차원 지금과 같은 Nitujamu isi 세상이 yimhande enye changwa eshanu, 더 tugomba 높은 kubasha 차원의 kwishimira iteka 세계에 ubuzima 우리가 또 n'imigisha muri gakondo. 옮겨갔을 때 우리의 본래의 어떤 영의 고향 그곳에서 세세토록 영생과 복락을 누릴 수 있는 우리 모두가 반드시 되셔야 되겠습니다. Reka turebe igitabo aba Filipi igice cya gatatu umurongo wa 20. Naho twebeho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza ko azaba ariwe mwami Yesu Kristo, ni iki izakora. Uzahindura uyu mubiri wo gucishwa bugufi kwacu ni ukuvuga imibiri yakavukire akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira bayose. 자기 영광의 몸의 형체와 같이 어떻게 하신다고요? 변케 하시리라고 했습니다. Kugira ngo tugire uruhare muri iki cyubahiro, dukwiye kuguma isiyoni tukagira imibereho yo kwizera yumvira inyigisho z'Imana, sibyo? 진리의 그 계명을 온전히 또 준행하는 믿음의 삶을 다 살아야 되지 않겠습니까? Kubw'ibyo, igihe cyo kuzuka no guhinduka ni igihe imibiri yacu yoroheje izahindurwa imibiri y'ikuzo. 변화입해 주시는 그 영광의 시간이 바로 부활의 시간이요 또 변화의 시간이라고 볼 수가 있겠습니다. Reka turebe mu abatesalonike bambere igice cya 4. Reka turebe abatesalonike bambere igice cya 4 umurongo wa 14. Ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, abe ariko twizera yuko Imana izazanana na Yesu. Bande, abasinziririye muri we ni abapfuye bizera Yesu. 죽은 자들이죠. 자는 자들도 하나님이 Iki nicho tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazaba bakiriho, basigaye kugeza ku kuza k'umwami, tutazabanziriza na hato abasinziriye. Kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga, hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka bivuze ko bazazuka. Maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhereko tujananwe nabo, tuzamuwe mu bicu gusanganirira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Nuko mumaranishe imibabaro kubwirana ayo magambo. Imana yashize ayo masezerano muri Bibiliya, kandi azasohora mu gihe kiri imbere. Iki ni igihe imibiri yacu yicisha bugufi ihindurwa nk'ishusho y'ubwiza bwa Kristo. None se ibi nabyo ntibivuze ko tuzahindurwa mu kanya gato? Mu abatesalonike bambere igice cya 4 umurongo wa 14 haranditswe ngo Imana izazanana na Yesu abasinziririye muri we. Iki nicho tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazaba bakiriho, basigaye kugeza ku kuza k'umwami, tutazabanziriza na hato abasinziriye. Kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga, hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana. Nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhereko tujananwe nabo, tuzamuwe mu bicu gusanganirira umwami mu kirere. Nyuma y'ibyo tuzabana n'umwami iteka ryose. None se ibi bizabera he? Mu bwami buhoraho bo mu ijuru. Kubw'ibyo ibiringiro by'umuzukoni bizarose. Akenshi abantu baravuga bati, iyo upfuye biba birangiye, ariko muri Kristo urupfu si ryo herezo rya byose. 그리스도 안에서는 결단코 그런 표현이 있을 수가 없습니다. 모든 것이 끝나는 어떤 죽음이 아닙니다. Ni uguhindukira tukaja mu yindi si. 전환이고 또 옮겨가는 어떤 과정에 불과한 것입니다. Kubw'ibyo nemera ubwami bw'Imana buzaza nyuma y'urupfu, nta muntu n'umwe ugomba gusigara inyuma, ahubwo abana bose bo mu ijuru bagomba kwinjira mu bwami bwo mu ijuru mu buryo bwuzuye. 넉넉히 입성할 수 있는 우리 하늘 자녀들이 다 되어야 될 줄 믿습니다.
하나님께서 Imana yahishuye inzira yo kwinjira mu bami buhoraho ho mu ijuru binyuze mu kuri. 진리로서 전부 나타내 놓으셨습니다. Binyuze mu gukomeza isezerano rishya, gutura i Siyoni, kwizihiza iminsi mikuru irindwi y'Imana mu bihe bitatu, gusoza ubutumwa bwiza binyuze mu bumwe n'urukundo, no gukurikiza inyigisho z'Imana, ibyo bizasohora. 지켜갈 줄 알 때 이 모든 역사가 이루어진다고 볼 수가 있겠습니다. Nongeye gusaba abantu bose bo mu muryango wa Siyoni ku isi yose babatijwe kandi binjiye mu kuri kugira ubwenegihugu bwo mu ijuru no kugira uruhare ku isezerano rya Kristo. 그리스도의 이와 같은 약속에 모두가 더 동참하기를 다시 한번 당부를 드리겠습니다. Ntihagire n'umwe usigara inyuma. Twese duhagurukire rimwe dushigikire abafite ibyo babura kugira ngo twese dushobore kwinjira mu ijuru. 함께 또 갈 수 있는 천국이 되어야 되겠고 Abari mu nzira mbi nimucyo tubayobore mu nzira nziza. 손잡아서 바른 길로 또 안내할 줄 아는 그런 Nimucyo je namwe duhabwe ishimwe ngo wakoze neza igihe data azaba agarutse. 그날에 잘했다 칭찬받는 하늘 자녀들이 다 되어 주실 것을 부탁을 드리겠습니다. 6월절 Guhera kuri pasika no ku masengesho yo kwiyiriza ubusa ku munsi mukuru w'imitsima idasembuwe kugeza ku munsi w'izuka w'uyu munsi abagize umuryango wa Siyoni bose bizihije iminsi mikuru yitumba neza cyane. 남은 모든 시간도 하나님께 더 큰 성령의 축복을 각 가정에서 다 받으시고 또 각 교회가 Ndasenga kugira ngo mu gihe gisigaye imigisha y'umwuka wera ihabwe buri muryango na buri torero kandi buri wese muri mwe agire uruhare mu izuka ry'ubugingo yambaye ubuntu bwa umwuka wera. 다 동참할 수 있는 우리 시온 가족들 다 되시길 부탁드리겠습니다. Kugira ngo duhabwe ibyo biringiro Yesu yazuwe mu museke mu myaka ibihumbi bibiri ishize. 바로 오늘 새벽에 또 부활하신 부활의 그 역사를 또 남겨 놓으셨습니다. 우리도 다 Kuko yabanje kunyura mu nzira kugira ngo adukangure ko natwe dushobora kubigenza dutyo amaherezo natwe tuzambikwa imibiri y'ubwiza atari umubiri n'amaraso. 최후에는 지금 가지고 있는 이 혈육이 아닌 신령한 몸으로 바꿔 입고 말이죠. Umubiri wacu ntuzaba na kinyo ahubwo uzaba na kinjereri cyangwa isazi y'indege tuguruke twisanzuye mu kirere. 매미처럼 또 잠자리처럼 Amasazi y'indege aba mu mazi kandi amagi y'injereri aba munsi y'ubutaka imyaka 7. 7년 동안 그렇게 생활을 한다고 나와 있습니다. Nyuma yaho iyo umuntu akuze kandi akazamuka mu ijuru aba afite imiterere itandukanye cyane n'iy'abandi. 어릴 때 모습과는 전혀 다른 별개의 어떤 그 모습으로 그와 같이 활동하는 것을 우리가 바라볼 때 이 땅의 이 Ndetse no mu mahame y'isi Imana yatweretse ko ibyo bintu bishoboka. 바뀔 수 있구나 하는 것을 하나님께서 이 땅의 것으로 그 모든 것을 또 보여주셨습니다. Dushobora kureba muri ubu buryo ariko kubera ko tuzaba dufite ishusho nziza mu gihe cya vuba ndasaba abavandimwe n'abashiki bacu bose bo muri Siyoni kwiringira icyo gihe kizaza no guhimbaza no guha icyubahiro data na mama. 영광과 찬양을 돌릴 수 있는 우리 시온의 모든 Mu kwizera ko mwakiriye ubuntu mu butumwa bw'uyu munsi ndashaka gusoza inyigisho ya nyuma ya saa sita. Murakoze. 말씀은 마치도록 하겠습니다. 감사합니다.